Hello, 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 friends and family. Chutiza, chure, kanishire. Muri focus neza koko ibintu bishobora kuza kuzamo flow. Nkuko mubibona noneho. Nifatiye no muri camera. Nta bintu byo kuvuga ngo mama prank ngo biki mugiye muri hagoza bishobora do nabishowe. Ahubwo Imana imfashe niwe birimo flows. Ubundi. I'm going to go to the house. Guys, channel zizarikora, zizarikora, ibaze kamera ihaniraremereye. Ndayitereka hasi mutanza agapinya, uretse muraza kuba mubibona. Kugira ngo mbahe inkuru, urumva? Ibintu byacamo mu kubyitondera ariko nyine ubu byatumye menya ko kamera kweditinga, umva? Ntibatari kubibwirira inkuru yanzanye uyu munsi. Ubwo nyine utahanye saa kumi n'ebyiri zisohoka muri mu nzu mbese ibikorwa saa kumi n'imwe biba byafunze mbese ngo bafatire mu gatanu noneho twafashe amakamera nayimini dufata mashini zimwe tuzizana mu rugo tuvuge wenda umuntu witinya ku kazi ashobora kuraramo cyangwa akazinduka cyane noneho turavuga reka tuve turebe uburyo dushobora kwitingira mu rugo. Aha. Noneho dufata ubundi ku kazi tugabanyamo ibice bibiri. Ntabwo dukorera muri ofisi imwe mu cyumba kimwe. Oya, ahubwo harimo igikuta kidutandukanya. Urumva buri umwe yakira abakiriya be n'undi akakira be ku buryo nyine akenshi ntabwo duhura nyine vuba mu masaha ya vuba biba nk'uko duhura nyine n'amasaha y'akazi arangiye cyangwa muri pause akaribwo dushobora kuvugana none guhera saa kumi n'ebyiri turi kumwe mu nzu ikibazo cyose si uko turi kumwe mu nzu iyo twese turi kumwe mu nzu umwe ari kwirebera filime undi ari mu kazi cyangwa undi ari hehe reka turi kumwe mu nzu twafashe tabure imwe tuyishyiramo indi mu mashini uko nibabwiye muzijya hahe ndi kwikorera akantu gatoya ngo ndi kumudisitabinga mwabana mwe mukoranye imyaka mirongo itatu mubana nk'umugore n'umugabo mubikora mute kandi njya mbona abantu benshi bakuru abacuruzi muri karitsiye matewusi muri komerisiye ukabona umugore akora n'umugabo uwo mugore akora n'umugabo we kandi bakoranye imyaka myinshi ndetse n'abantu benshi bafite amasupamaketi usanga umugore n'umugabo birirwa muri supamaketi kuva mu gitondo kugera nimugoroba mubigenza mute mureke mbe ku wanjye hambere ari ndakumica noneho ejo bundi si wowe wifashe akaza akanyicira ndi kwirebera filime we na Tracy noneho reka mbereke noneho ariko jya aranyica cano hano ibyarimo do na n'ubu ntabwo ari kunyumva yiyambariye ama ekuteri bobo kareka ibi ni ibiki mu bakabyara mu migereza kamera aha murabona nyine aha
ntako atagize yakubaye menya ibindi do udukoresha nyine tumwe na tumwe ngaho yatuzanye nanye dore kamashini kangirira ko nandikiraho reka bobo Ben, ni biki koko ewe ntago ndi kuri recording na recording aho ikora recording suhuza abakunzi bacu Ni surprise. So dukwiye guhereza abakunzi bacu ibintu byiza cyane. Ubu rero bagize irungu bashaka ko tuganira nabo. Ndabizi ko bankumbuye. Ndabizi ko bankumbuye. Ambe ni ishini amera mashini. Ah no. Shanarindu shema ukazanye pinya. Uzigena hereye. Nari codinga bikavamo. Karekano ko umutwe gahita kavamo. Ninde yabya kumutukora kuri recording. Narazimbona turi gushooting. Uzanyizwa n'iki? Ubu kamera ngiye uze ndayihisha. Umva reka nkwereke. Wihisha se gute. Ahubwo nende wonabwira abakunzi bacu. Ewa maze niko basuhuza. Gena nabasuhuje guwe ntagura basuhuza. Hello guys, umeze neza? Amaze kuri recording iminota 7. Iminota 7 yo kuvuga. Oya. Nukuri. 7 minutes. Wari kuvuga iki? Umugore wa wagira amagambo sha. Uravuga umugore we? Yee, ni byinshi cyane. Ngiye kuvuga ibintu byo tuzakura. Guys, mumeze neza? Yeah. Dushimiye ko ubona kandi yeah, ngiye yabasuhuje. Yabasuhuje. Ariko gena ifite akazi. So rero komeza ubaganirize. Oya, mfasha tuganirize abakunzi bacu. None se wowe waganiriza uzise iki nandi ndo babwira. Nakomeje kwicara hano ubu ngubu baratuje kuko nzanye kamera. Kamera akagabo. Our channel. Umva. Friend and family. Turabakunda cyane. Urabona yari yanshwishwibirije. Nyemburije amahoro no kwandika byananiye ndigende. Sinzi ukuntu ugize mu cyumba nibonera kamera. Ariko ibi bintu wabikora. None ahise atuza kandi yari yemereye nta. Nubundi uri kumbangamira. Oh no. So, hano mfite project ngomba kurangiza in 1 hour. Kabirangiye. So rero, ni script nagomba kuba nyirangije mu minota 20 none wamvangiye. Kandi mperutse uri hano. Uri kurandika. So uvuye hano gute uje gufata machine. Amenye nzenya. Nyine ngiye gufata kamera kubera ko abakunzi bacu badukumbuye. None ngiye kubaganiriza kukina none munsi. Aha ikintu rero narimbonye. Nyine nibazaga abantu bamaranye imyaka 10, 15, 20, 30 bakorana bamerewe bate ko nge ngo waciwe wanyirukanye biba bimeze bite bo babigenza bate kugira ngo babikoze gute kugira iyo myaka yose bakorana ni ubuntu bw'Imana guys sibwo ni ubuntu bw'Imana kuko aravuga uyu mugore wanje mva gukora radio Nani radio nkeneye kugura hano mu rugo. Niyo se sinyiga ndayivuza. Arahamagisha. Guys, nkubu ndi busy. Ndi gukora ibintu byo bandi bigomba kwihuta bikarangira. So, ariko araza akangi byara, akansimbira akansoma, umwata ari wo gusomana. Ubuna. Wano. So, Nero nuko kuri kimana abantu bakora n'abagore babo. Nabo bafite kwihangana gukomeye nko kwanje. Ibaze nk'abantu bashaka ba secretary babo. Mhm. Akamugira nyine umugore naho akaba na secretary yabo. Yego. Ya. Habamwe kwihangana nko kwanje nihangana. Nanjye mba nihangana. Nihanganye kandi bikomeye umutima wanjye burenda guturi. No. Nk'abantu nahoze mvuga abantu nzi bakorana muri za komisiyare za muri Mateus bera abantu baranguza ayo genda komeza nkore mvuga
friends and family mutubwire ibintu ukuntu bimeze koko kubahereza iminota itanu gusa mukaganira eh okay none igikuru suko mvuga none nkomeje nkakora nkumva hano gira ngo namase yange adatakara kanaganiza n'icyo zizacu ndiko ndakora si sawa uwambe kutere ntago uri bunyumve neza ntago uri bunyumve ninahagaritse muziki hano ntundiro ntago ari kugira itinga neza bintu bintu bazinyetu gira abakuza basi uri kuvuga ko no kwihangana niki buri kize kirimo niki gukora n'umuntu eh nuko buri gihe ushatse kumukoraho umukoraho kusibyo ni byiza ni byiza of course iyo umukumbuye uramubona cyambere nta mayita ukoresha umuhamagara iyo ni saving biye bita saving ntabwo ujya ku internet kumwandikira ko amamuri kumwe ikindi usaving umwanya kuko ntabwo muhoranye kuri telefone ngo be ngo wariye wageze gute bla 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 mwese mamubireba mamubireba mwiriwe inzara mamwayirigwanye ikindi bigabanya gufuha ntaga mbaza ngo be uyu munsi mu kazi hajya kubwa bangahe n'abagore bangahe ntaga ari wikubaza ko mwirigwanye so somehow ni vyiza anda nago mvuga rona ko kazi n'udufite icyumba kidutandukanya nako igikuta uno ufite aba client bawe muganira nanjye bafite abanjye noneho ikintu nibaza gukorera ku meza amwe nkabara navugaga nyine bo baranguza ibitambaro sugora mu kubitanisha ibindi oya bara abantu usuko nakundana yo ndabazi nyine bacuruza amatisi hariya bakorana ndanabasuhuje cyane ndabizi ko muri bafite amajane n'abacuti banjye bawe bacuruza wambaye impeta umugabo wanjye amaze kwigira ikirara muri kubibona ane ko tambara impeta n'ikirara urumva yiriwe mu kazi nta mpeta yambaye kandi abakiriya bose baza ntabwo uba bazi ko yanashatse ndetse bose barabizi aha ukintu ngiye gukora guys ngiye gufata amafoto ya mariage yose nyimanike muri ofisi ye icyo gitekerezo murumva atari cyiza kandi icyo yakura vuga cyambere uragisimbutse ugiye kukindi n'ese tuzo nyivyimeta nkaita mbona ko nayo wambaye banduzoze abe buretse ntago wambaye impeta ubizi gute nayo uvanyemwo mukanya nyishite mu rugo umva kandi ugire byibura muri ntuzimwe muri video imwe uzifate ureke kubesha umuntu wose hari mbese paru ari kumpamagara paru paru umeze neza umwandikiye ko ndi mu kiganiro umva nshuti zacu mumbare mujye muri comment ariko hari abatubwiye ngo barashaka nyine tuzakore live ndumva nta gihindutse muri iyi minsi muri iki cyumweru dushobora kubikora koko tukaza live kuri YouTube noneho tukaganira n'abakunzi bacu turi kumwe ntayindutse buriya Friday nitwabikora ya tuzareba umwanya bishoboka then duhite tukaka live tuganire bifuza kutubaza ibibazo ngo bitandukanye mumumbarize n'impamvu atambara impeta abyihoreye ibyo ngibyo nubabwiye ibyo bazakumbaza guys ntabwo ibyo muzumbaza mwe muzumaze mushaka kandi ubugomba murabona si wabizanye akabinyibutsa ko atayambaye ba okay ubu abakiriya babwiye gute kutabwa guys ntatukomeze kutuvanga icya mbere ivuga icyo rujye kuvuga waritanga kuvuga ngo bakorana gute abantu babanye bakorana bitwara gute hagati yabo yo kubarakorana so naze ko vyongereza n'urukundo kwa muri kumwe rimwe bigeze urukundo kandi ubushihura none mu vyongereza urukundo kwa mwamwirigwana mamunzi ubuzima bwanyu bwose muri kumwe mbese nkuko Imana yabagize umwe n'undi mamukomeza muri umwe aho muri hose nasabye message y'umuntu ndaseka telefone wahita kumusura telefone yanjye ni iyawe narinzwe na byo ni iki ni ikibazo kuko iyo muri mukorana umuntu yandika message agasimbira kuri telefone yawe akareba uko ariko urumva niyo wari ubiteye aravuze ngo umunyandikiye message kandi ni ya paru ndabibonye yari umukobwa hano yego twagwita duserera hano mureba ariko nshuti zanjye aba abakobwa n'abadamu kujya wenyine singikanye wowe wariye
Oh, fuck no, damn. Mm-hmm. How is this? Telephone, menu yawe. Menu yawe, ariko nawe amenyiye. Buri wese amenyiye. Ntaka gukorere kuri telefone, nawe ntuka mukorere kuri. Ariko twisubire kuri topic ya mbere. Uravanga mana we. Sinavuze ni radio. Amaze kuvuga message nk'atanu mu munota umwe. Tuzaya develop. Mutubwesije musha mukunze muhinda vuze zose. Tuzisubire mu taha. Ati tuze tujye kuvuga. Ari umuntu atwandikiye none hano rwose style live ngo shaguze muri show yacu. Ni parunaro. Ni parunaro n'amwe turi mu kiganiro cyo kuma adusresse. Ne tuzamutumira. Harya afite filme twa paho n'inshutize. Okay. Ntabwo ariko atatangaza igihe izasohokera. Tubibutse inshuti zacu ko kuwa gatandatu impanga series izaba ya Sports season gatatu. Yaaa! Ndusubira kuri iki gihe! Nawe sinabivuze kandi amaze kuvuga amasije atandatu nayibaze. Ahise simbira ku mpanga niyo sije mbese tutayirangiza byibuze kwivuga tugiye gusoza. Nzakora ikiganiro sibyo? N'abagore sibyo? None tuvuge umugore ni iki? Umugore ubundi umugore wameze gute? Umugore agira amagambo menshi umugore. Iyo topic niya karindwi umaze kuvuga. Iyo twatangiye ntabwo turayisoza. Twavuze iyo tuvuga ese gukorana umugabo n'umugore bakorana bigenda gute bituramo gute? Eh ya kuvangavanga. None se turongera iki ko twabivuze. Wewe wibona mbogamizi he gukorana n'umugabo wawe? Eh imbogamizi. Uko twa dakorera mu rugo gwera sa moya. Ndangira gushika saa tanu. Twicaranye no ku meza ndi kweditinga, ndi gukora izindi proposal, nawe uri kwandika script. Urabona bimeze gute? Imbogamizi nizo mpera. Ngine kubangamira. Ikintu kibangamira. Ngiye mba ndi kwandika script, sibyo? Ngo screen niyo nini. Uhita ubona amashusho arimo, sibyo? Wenda ni ay'abantu nzi. Wenda ari kweditinga gospel, ari kweditinga wenda filme, sibyo? Impanga ntawe nyine ndayimubazaho cyane, ahubwo ziriya video clip aba yakoze ngiye ntahari, sibyo? Nkamwibariza. Bubo iriya video mwayishotingiye akahambwira. None se uriya mukobwa byari bimeze gute? Tuvuge ko iki wagiye kumumanika hariya muri wajya kuririmbye. Ubu singu nk'ibyo nibitse. Nize ko yari team. Uri yari yicaye mu kagare kandi nta gikomera afite. Nyine ibintu nk'ibyo. Akanambaza. Kubera ko uyu mukobwa ari wagaragaramo cyane gusumba abandi. Ubu ntiwa mukunzi. Eh oya, bubu ni ndiye muri kipe yande. Tumubwe tumupromotinge. Oya, uzumuvuga, uzubavuga. Ahubwo se abakobwa we tsinze ndi hano ni bangahe uvugisha ukuri. Benshi. Oya, umukobwa yaparitse muri video. Umuze ngo uyu mukobwa ko mu nyicure ya gatatu. Kwajemo kenshi. Ubu ntiwa mukunzi. Oya. Oya, yatinze neza. Oya. Yatinze neza. Ari indirimbo yatinze ndi kureba yitwiye abandi. Baba andi benshi harimo umugore ari utera banema yitwa de banema niba ni ugaragaramo cyane ariko abo bari no gutera afite na video yagiye no kwisonga yagiye kusora mvupa ese ntanubwira asohoka oya yes ya mbere asohotse ubu ni akabiri y'ubusohoka ya indi narebaga ariko niyo yasohotse yihe ya indi irimo nyine umukobwa ari mu kagare yewe yagiye ntirasohoka Niraso. Eh, iyo ngerero nyine no mujye mubazaho cyane ariko nakunze indirimbo irimo cyane. Nyine nkambwira rero kurame kutere twese tuyumvane. Nyine ari kuhedinga ni ndaye ndashaka kuyumva. Hari indi usaba ko zirimo abakobwa? Na. Nyinshi. Tari ba Dominique koko. Ngaho komeza. Bya narumwe. Ngaho umva sije twagezemo. Ngaho komeza nyine. Guys, je rero ikintu bavuze bikubangamira ntawe bwa bisoze giye kamvuga ibingamira bangamira. Ibambangamira nse ngiye navuze binga. Ntabwo ivuze giye kamvuze ibihano bimbangamira buretse. Wari bya byakoranye kuvuga. Ibimbangamira ukorana n'uyu mugore wanjye. Nuko avuga cyane. Cyo turakora. Nashobora kumumara iminota iyi.
acecetse nge nashyamwe kutere nkumva ari kungi nzara buke be bu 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 wagize iki iki niki iki niki iyi minota yigusa nta shobora niki cyambere kimbangamira gukorana none nkunze nkaje kwirebera filme wowe ucaka nk'iki inde wowe yo nicaye hano urabona nk'ubu nicaye hano nkaje ngifotera turabona nkaje kwirebera agafilme ubu naho yahansanga ngo ngo bego nari ngukumbuye ngo watandi wati biki n'ibiki kandi ubwo namurekeye mu mashini ye ngaho ni editing none se nshuti zacu umuva gukorana n'umugabo biba byoroshe abagore ntitwihangana abagabo nabo abagabo ntabwo bazi kwihangana agana ntitwihangana cyane twihangana inshuro igihumbi abagabo ntabwo bazi kwihangana rata bahita kwirukana ariko umugore nyine niya sanze ndi kureba filme ndatuza murabona ko no gukora ikindi kiganiro byagoranye uzi mpamvu byagoranye nuko atari we wizaniye kamera ngo yabipanze neza reka abahereze ibyo yapanze njye nipangiye ibintu none ari kumvangira akazanamo amatopiki menshi cyane none yanjagaraje ntibagiye n'icyo naje gukora ibaze mwibaga ikintu yacyo gukora none oya naje ndi kubibariza mu buryo halo mani buri wese turi mu kiganiro ndeba nabi mbigire gute cano yanjye ari kuyangiza oya nuko imana abantu bavye turabakunda cyane guys urabakunda cyane imana ibahe umugisha sibyo nero baganirize wishimye bakunze ndeba twumva bakunda okay duha bamwe duhura mu muhanda tugahoberana mugahoberana muri kigihe cya covid murumvye zanzanira nabesha Mubije bina zanzanira? Na mubeshe manyi. Ndago. Na mubeshe. Na mubeshe. Ndumwe. Ubu kuri nukuhe? Na kubeshaga. Haiga mana we, haiga mana. Kufi. Yo, haiga mana we. Yoko yo mana we. Mhm. Na wiye reka njya ka utamirone kumwukura shide umucizemo. Kubera guhoberana. Covid. Aya vuga nyine aho gukora mu bibana n'abakobwa. Mhm. Cyane umuntu yitwa hoberana. Mhm. Aya n'abakobwa yo duye mu muhanda turabana. Ahubwo kuri ibi byose bado kwivuga. Abagabo banyu mwe bimeze bite aho? Ndire cyara amoro. Aya banyu bimeze bite? Banyu aho bimeze bite? Ngari ndabesha ntagi wo duhora ngo mpobera. Mhm. Yo noba. Nakunoba. Ya noba. Yo. Dusodigano rero kugira ngo dukomeze akazi. Tizacu rero ntegereje muri comment. Ngira nshaka ko mumbwira niki. Ni warashatse tubwire umaranye no mutwari wawe imyaka ingahe cyangwa n'umufasha wawe imyaka ingahe. Ese murakorana niba mukorana mukorana mute muhura n'izihe nzitizi mwihanganira na gute. Ibyo nabyo tuzabishyira mu ma comment azazamuka. Kuri video y'ubutaha tugende tureba nyine izagize ama like menshi noneho tuzisomere abadukurikiye twumve tubaha amawa udushimwe tw'abantu bafite ama comment menshi bafite ama like menshi like comment yawe ifite ama like menshi ya tuze tubaha amagara usangire cyane abantu bakomantinga kuri comment yawe bivuze ndi wayabafashije rero comments zizazaho tuzazibasomera mu kiganiro cy'ubutaha turebere hamwe ese koko niki twakora niba unagiye gukora n'umugabo wawe cyangwa n'umufasha wawe wabyitwara mute kugira ngo bigende neza ugabanye amagambo ugabanye kumumena umutwe kugira ngo mukorane neza shoze ibe shoze twebwe rero ahangaha ibyo tuvuga tuba tugira ngo mumererwe neza mubane neza kuko nagahiguka cano sezero dukurikije thank you guys mwakoze mukomeze mukore subscribe mukore share na comment kugira ngo dukomeze tube umuryango umwe
hanyuma hazogera igihe corona nirangire duhamagare dusangire duciringe natwe turabakunda cyane umwe benshi nyine tuzaduhura ubwira ko twadukunda natwe turabakunda cyane ya thank you so much mukomeze mu sharinge zigere kure tugire abantu benshi bazayirebe thank you guys wow twafitiye video nyinshi mu kino cy'umweru ndibaza yego yeah So, Vasheri, bye bye. Ndanashimiye camera woman uno musi. Madame, bravo, bravo. Kanamuhe agashimwe gift for today. Thank you. Muramazi. So, guys. Abagabo bawe baragwira. Mine here. Ntabwo yoroshye. Bless you guys. We love you. Cutting video yawe. Ntuzi nabo bakatingira. Tender and kind, built over time. This is my love for you. Steady and pure, patient and sure. This is my love for you. So shout from the city gate.